nahindi ubgabenshi uvuze killer man eh nanubwo ari na daddy ni daddy gatatu ni daddy inshure tangiye umva we twikanze ikinyagaye wese ukazi mbere ntabwo okay nakinaga ndumwana muto ya umusore uyu munsi wa none niyo ndakina nk'umuntu w'umupatron na telefone yanjye ya touch iri hariya kuri nuza kuri chargeur iri ku muriro ari ni kila wayinguri twe twajyaga twirwariza ariko uyu munsi manager wanjye arambwira ati ndakwambika kuva hasi kugera hejuru n'imana yari yabonye kuko nagombaga kuyabona yari ahari ariko habura gatoya gusa tuza kubigarukaho kabisa murakoze kila man ni umuntu ufite proje nyinshi cyane muri iki gihugu cy'u Rwanda ahangaha dukandagiye hano aha kila ni ufite proje nyinshi kandi zubaka abantu zinungura abandi iyi saha uzi amafaranga yigura nk'umuntu w'umupatro patron isa igura amafaranga 65,000 80,000 kila mani niwe yayinguriye nanone nkwifuze kandi nkwifurize kuvuga neza aho rero tukabukurikiye Destination TV nkubwire ngo ibihe byiza wahisemo neza kuba natwe rero nshimira ko kandi subscribe nawe utarayikana nkubwire ngo nicyo gihe nakukanya naho njye wumva ndi Kelly Wayne na Dangerous Mutoto wa Afrika mu busanzwe rero tuganira n'abasitari bagiye batandukanye mu ngeri kandi zitandukanye uyu munsi tugiye kuganira n'umwe mu bagabo bakomeye kandi bakuru hano muri sinema nyarwanda nk'uko mumubona asigaye ameze neza koko ni nyagahene muramubona kaza kuri Destination urakoze cyane kanyamuneza ariko noneho gasigaye ari kose ni ukuvuga ngo nagize amahirwe amahirwe nagize n'imana yari yabonye kuko nagombaga kuyabona yari ahari ariko habura gatoya gusa tuza kubigarukaho kabisa murakoze amakuru tuzarajya ku bintu birebire amakuru ya nyagahene muri rusange amakuru ye bimeze bite muri iyi minsi amakuru yawe nyine yes amakuru yanjye ni meza meza cyane kuko ntabwo ngira ikintu ngo nkibure ishaka ikintu ngo nkibure singya nsonza singya ndyama ngo sinsinzire mpumeka neza ibintu mbese bimeze neza muri rusange okay hanyuma ni inkuru nyinshi zigiye zitandukanye ariko n'ibintu byinshi twakabaye tuvugaho uri gukina muri Big Mind My Heart wari wageramo harya muri My Heart ntabwo ndageramo nayo uragera muri Big Mind niyo ndimo niyo uri gukina mu ngobo hanyuma ni byinshi twagiye tubona habanje video ya ndakeka ari junior kuri Five Guys ni we mwakoranye cya kiganiro ayishyira hanze uvuga ko ibintu bisa nkaho bitameze neza nyuma yo twongera kubona ibintu noneho byagenze neza Killerman yateye intambwe aravuga ati reka dadi nkanjye dadi nubundi nahinduye ubwa benshi Killerman nanubwo ari na dadi ni dadi gatatu ni dadi inshuro eshatu ariko umuntu ashobora kwibaza ngo byagenze bite kiriya gihe mwahuye gute byagenze bite kugira ngo mutangire gukorana na dadi na Killerman yes okay we yabonye akavideo nakoze s'il te plait yes ntabwo n'abadukurikiye babyumve neza ntabwo yashatse nka nyagahene ahubwo yashatse nk'umuntu w'umugabo ufite umutima yes ako kantu umva ufite umutima yes yari afite umutima aravuga ati njyewe uriya muntu reka njyewe muzane iwanjye kuko afite abakinnyi benshi kandi beza yes aravuga ati reka ngo niwe muntu ndebe niba byakunda mufashe ubu bufasha rero uzi n'ibindi iyo ugiye gufasha umuntu inshuro ya mbere ubanza ukamureba ukareba ko wabaye
nawe ukagira umutima wo kumufasha yego noneho ukahita umufasha akaza kila man yaraguhamagaye kiragiye kuri telefone bwa mbere mujya kuvugana reka reka ahubwo uvuga ngo yaranshakishije isi yose we yaragushatse afashe imodoka araza kukwishakira ahantu waru imodoka imwe yatumye umuntu wa mbere araza dukanga higa higa nyagahinu muza nyaga urumva uwo ni umutima ngira ngo afashe umuntu nta simuzi nta bwanzi aramiga aranshakisha arambona icyo giye yagusanze hehe akimusha icyo giye amuhura bwa mbere yagusanze hehe we ntabwo nabonanye nabo hari undi muntu yatumye ehe aranshakisha njyewe noneho nyuma yaho imodoka iza kuza umunsi wa kabiri umunsi wa mbere tukoze ka akavideo uwo yatumye yarambonye ati wa muganuzi uko ariko wambaye ahita njyana muri shop muri shop umuntu yatumye atari kiramani atari kiramani n'uwo yari yatumye ahita akujyana muri shop mvuze izina rye ntabwo ari ngombwa ntabwo ari ngombwa cyane yego yitwa emi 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 araza mvanaho nari ndi ati tugende njyana muri shop turamba ndambara njyewe nakunganyije ngo turambara ndambara maze kwambara ati rero abari ejo mu gitondo tuzabonana na kiramani ni umuntu w'umugabo umwana kabisa hanyuma umuntu ashobora kwibaza ngo umunsi wa mbere uhura na kiramani cyangwa se umunsi wa mbere wakira umuntu ukubwira ati natumwe na kiramani hari ikintu byanze bikunze tugiye guhindura ku buzima bwawe nk'umuntu wari umaze iminsi utameze neza wari umaze iminsi ibintu bitameze neza wiyumvishe gute icya mbere naratunguwe naratunguwe kubera ko kiramani ni umuntu ufite poroje nyinshi cyane muri iki gihugu cy'u rwanda ahangaha dukandagiye hano aha kila niwe ufite poroje nyinshi kandi zubaka abantu zinungura abandi so naratunguwe ariko nanishima kubera ko afite n'abantu benshi kandi beza afite abakinnyi beza benshi hanyuma nyuma y'uko utangiye gukorana nawe nko muri za big mind ko niho dutangiye kukubona muri big mind ndetse twanabonye hari nimba ari nka tuwa simbizi yakoze avuga ngo ari kugenda yongera kwibutsa abantu usanzwe uhari turakuzi ari kugenda yibutsa abantu ko koko nyagahene aracyari wa wundi aracyashoboye aracyafite yatari ari gukora bya bintu hari iriya tuwa mwakoze mwazengurutse ku ma youtube channel amwe namwe twarababonye mu cyane munari kumwe ari n'ubu ngubu watangiye kugaragara muri big mind ubu ngubu ubuzima bwa nyagahene ubufasha bw'iki gihe ukabugeranya na cya gihe mbere mutarahura wabihiriye shusho mbere ntabwo nakinaga ndi umwana mutoya w'umusore uyu munsi wa none niyo ndakina nk'umuntu w'umupatron ya iyi saha uzi amafaranga yigura nk'umuntu w'umupatron ya patron ya iyi saha igura amafaranga 65,000 80,000 kiramani niwe wayinguriye ibintu byose ubona na iri neti iyingiyi iyi ntubone gutya 20,000 shati ipantaro inkweto kira kitu uvuga ngo ibya kera twe twajyaga twirwariza ariko uyu munsi manaje wanjye arambwira ati ndakwambika kuva hasi kugera hejuru kabisa n'ingofero nuko ihariya hirya ariko ntabwo nashatse kuyambara manaja wanjye aranyandika kuva ku birenge kuzamuka kugera ku musatsi kugera ku musatsi even na salon de coiffure niyo ngiye muri salon kuyogoshesha arabikora
cyanze bikoze ni ikintu kinini cyahindutse ku buzima bwawe no kuri kariyeri yawe cyane gusa tutarajya kugaruka wenda ko ku magambo yihariye ushobora kuba wabwira Killerman nk'umuntu wahiteye intambwe akagira ikintu akora kuri kariyeri yawe no ku buzima bwawe hari Papa Sava Papa Sava numwe mu bantu musa nkaho muri mu kiciro kimwe mu gutangira bino bintu bya sinema urumva mushobora kuba mwana na kinyanyenge simbizi kera wenda cyo gihe ariko itangazamakuru ryaramwegera mubaza ese kubera iki atateye intambwe ngo izaya video igiye hanze cyo atateye intambwe ngo akwegere nyagahene abashe kuvuga ati rero uyu ni umuntu turi bamwe turi mu kiciro kimwe cyangwa mu kigero kimwe kandi ntabwo biri kugenda neza wenda nkuko njyewe bimeze gatere intambwe agufasha aravuga ngo we ngo nagashinzwe gufasha izindi n'ibyo bintu warabibonye ngo naga ari umukuru waruje ngo naga ibyo bintu warabibonye nawe cyangwa warabyumvise narabyumvise so nuko uvuga ngo ntabwo igihe cyose umuntu asabye ubufasha ntabwo ari ako kanya ahita abubona icyo ni icya mbere icya kabiri niba aravuze gutyo ntabwo nafokasinze kuri Papa Sava ngo ntabwo ari Croix-Rouge ngo ntabwo ashinzwe gufasha ntabwo ari Croix-Rouge nanjye ntabwo ndi imbabare turumvikana ejo bundi hari umuntu wagiye mu bitaro singiye kumuvuga imana imumugisha imbabazi hari umuntu wagiye mu bitaro araremba aratabaza mwamfashije koko abantu banzi mwamfashije banga no kumwumva bagira ngo ni pranka ni pranka ngari gukina n'ibiki ngaba bavuze basarayiriza iki ari ndapfa nabagiye kumushyingura ni bakeye so uvuga ngo njyewe niba nakoze ako kantu agakora gatoya Killerman akavuga ati uyu muntu mumushakire mumuzane ubwo ntabwo wenda watinda kuri Papa Sava n'ibintu byinshi wakwirirwa umuvugaho Papa Sava ni umukinnyi mwiza ni umwanditsi yize hano muri mushiki wa Ntuza wa Mukarujanga mukuru wa Mukarujanga yitwa Tabu mukuru wa Mukarujanga yaraje adusanga aho turi gukinira azana aga package turaganira turi kubona kugira ngo arebe Killerman ni muntu ki ameze ate ateye gusa ibyo gusa gusa afata amatwi kandi ubwo atuye Kicukiro centre araza dusanga hariya dukorera n'iki n'iki ati Killerman iri aravuga baraganira gakeya kumusuza gusa kumusuhuza gusa hanyuma ikiriya kiganiro ujya kugikora kuri Five Guys TV ubitekereje neza ni iki cyatumye utekereza kuvuga ngo reka neri intambwe noneho njye mu itangazamakuru mbashe kuba nabwira abantu ko bitameze neza ndebe ko hari icyahinduka nimba ubyibuka neza ko wenda ushobora kuba utakibikurura neza ariko nimba ubyibuka kiriya kiganiro wakoze ujya kugikora byari bimeze bite kugira ngo uvuge ati reka ntere intambwe njye mu itangazamakuru ndebe kuko ko hari ikintu byaza gutanga ku buzima bwanjye no kuri kariyeri yanjye hari grand frère witwa Kiza Karim ajya ambwira ngo ntabwo nakugurira inzoga ntabwo nakugurira fanta ntabwo nakugurira amazi cyangwa iki shira ubwenge ku gihe arambwira ati shira ubwenge ku gihe mwese gute we ntumuje nse gute gute ati wowe gira gutya ubwire isi yose ukuntu bimeze nanjye mpita mbijyamo gutyo ubwo niwe wakugira inama aravuga ati uteye intambwe ukajya muri social media n'umuntu umustari urazwi hari ikintu bishobora gutanga rero junior uri aho kuri Five Guys waramuhamagaye kiriya gihe umubwira story yawe ukuntu imeze avuga ati byiza twakora ikiganiro nkabibwira abantu uko bigenda byagenze gute junior urabona ari ukuntu abahanzi bahura n'abandi junior ndamwubaha cyane respect junior
Vango, oui, ya je duhurira ahantu ambwira ati se wazana za kamera niki noneho twakora akaganiro gatoya content twaganiriyeho nge nawe wowe nawe yes ambwira ni rero we arambwira ati vanamo inkweto uzishire ku ruhande kurimo ishati nese iyi sengeri nambaye nshyashya si kila mutongoro dore ngiyo iyi ni cyashya mutupi mutongoro sinzi uyu mukandara wari wabona umuntu wambaye hano aha wapi nawe uzuminge turebe n'original nyine ngo cameraman nawe ari kubikora neza cyane cameraman uri umuntu mwiza cyane uno mukandara OG riba umva niyo mpamvu njyewe ngiye kujya muri salon ejo nari ndiyo ndababwira ni rero ibi bya APRFC ibi byose uriba ibi ibi uri kureba hano inzara iki inzara nazo umweretse none ibirenge niwe waguha ukwemera wowe barankontorora mu mutwe bakavanaho ibi byose bakabikuraho bagashyiraho ibindi kila mana akishyura none cyakoze bivuze ngo rero junior we yashatse yatumye mukarujanga waze andebe nambwira ni njyewe na telefone yanjye ya touch iri hariya kuri nuza kuri chargeur iri ku muriro ari ni kila wayinguri junior mani mu umugisha byanze bikunze niwe wabaye ikiraro cyo kugira ngo kila mana akubone cyangwa se agutekerezaho kiragiye kila mana yaranze yarasanzwe kuza ariko ntabwo yari azi situation y'ubuzima yaranze ariko ntabwo yari azi situation ngewe ndimo so ni ukuvuga ngo n'ubu ngubu urabona aha ngaha twicaye iki kiganiro turi gukora gutya uraplodinga nyuma yaho ubone wenda abantu nk'icumi baguhamagaye wowe nyagahene bimeze bite bakakohereza amafaranga ariko ubusamba bwanyu newe oya ntabwo ari bose ariko arimo wayariye kuri ako kantu kagarutse harimo wayariye ari wowe bageneye ubutumwa bwawe niyo bukugeza arayarya ntabwo ari bose ariko nyagahene ntabwo ari abantu bose njyewe mba nzajya mara mbabwira mwebwe mwebwe mukora ama interview aba youtubers yes hari inyangamugayo hari n'inkundamugayo ni ahantu hose ariko ahantu hose inyangamugayo zirahaba n'inkundamugayo inyangamugayo ya mbere ni kiramani yewe sokubeye indi ya kabiri ntago namuvuga nzamuvumba uzamuvumba ntago ari nk'uko tumuvuga ok hanyuma nyagahene ukigera kuri muri big mind uri kuri seti nabonye uhura na ba mitutsu na ba nsabi na ba nsabi na ba nyambo n'abandi nk'umuntu mukuru muri sinema nk'umuntu mukuru muri aka gakino ese wabonye bari abana bashya cyangwa twabita abana kuri wowe ntabwo wenda ari abana kuri njye cyangwa ku bantu bose ariko kuri we twabita abana kuko nta bana of course mu mukino ngo kuri seti wabonye ari iki noneho gishyashya cyiyongeye muri sinema nyarwanda ese bano bantu bashyashya dufitemo wabonye ari iyihe shusho bafite hano muri sinema nyarwanda ok icya mbere njyewe ndashima kubera ko ni abahanga cyane nuza imisutsu azana ivuwatiri akayiparika ku muhanda ngewe nje kuri moto akamure uriya mugabo turakorana agaparika inyuma akajyana icya mbere ni abahanga mu mukino icya kabiri bafite urukundo rutabaho nge sinzi ahandi narubonye nge nuza mu makuru
ma groupe ya mafilme ya hari abantu wabonye bafite urukundo bantu se nakubwira ngo ni bangahera ntabwo mbarondoye nibagirwa umwe byabari bibi nanone ariko sabe imitutsu noza soroba soroba nyana nyambo nyambo nakinana bara bana vi bose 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 noneho mama we mudamu wanjye uramuzo ya ntago muzi ntago muzi kabisa Fabiola mukarujanga ni benshi Aisha Aisha nawe ego sibyo uvuga ngo rero nabantu njyewe nagezemo mbasanga muri Killer Man Empire yego ya muri Big Man turakorana sangara abantu beza sangara abantu beza wabonye ari iki gitandukanye na teri mwabaga mufite mbere cyagiye mugikina okay ikambigarukeho twakoraga mbere urabona mbere twakoraga turi abantu barindwi umunani yego ariko uyu munsi biratandukanye urabona umuntu arabyuka uyu munsi ngo ngiye gukora fini ntabwo bikunda kareka ariko iyo ufite ubushobozi n'imbaraga n'ubushake n'ibitekerezo nka Killer Man we aravuga ati reka nzane abantu mirongo ine kuri seti kuri seti abantu mirongo ine mirongo ine bakajya hariya akaba managinga akabagaburira kuri biki kila kitu niwe noneho bitandukanye n'ibya kera kera batatu mwari abakinnyi batatu bane bonyine barindwi umunani niba ni diferanse ikindi kandi kera reka mbaze nsoze kwanza kubiba uyu munsi Killer Man ni umuntu ushobora kugenda agafata miliyoni ebyiri uvuga ati izi ngizi ngiye kuzikoresha uyu munsi n'ejo iminsi ibiri miliyoni imwe miliyoni ebyiri miliyoni imwe kuri teri y'umunsi umwe n'indi miliyoni kuri teri y'undi munsi noneho rero ubwo mu kwezi ni zingahe miliyoni mirongo itatu ubwo niyo birumvika cyangwa bitewe n'iminsi miliyoni ebyiri ni iminsi ibiri mu cyumweru mu cyumweru niba afite moteri miliyoni umunani urumva se uwo muntu koko ntabwo wagira gutya cyangwa aho watera isari nubwo ntambaye ingofero ariko njyewe nagira gutya hanyuma y'umuntu ashobora kwibaza ngo nyuma yuko bigenze kuriya nyuma yuko uhuye na Killer Man agahindura ibintu byinshi kuri wowe akazamura noneho na rya zina ry'abantu bakaryibuka nyuma yaho abandi bantu bo ku ruhande bajya bifuza ko mukorana cyangwa se batangiye kujya bakwegera bagomba gusaba ko mwakorana mu maproje yabo cyangwa se mu mafilime yabo ntabwo ntabwo ariko bajya banterefona nkababwira ni mwe muretse gatoya ndahuze ariko ni benshi ku munsi umwe ushobora guhamagarwa n'abantu mirongo inani cyangwa ijana bakubwira ati nyagahene tuvugane dukorane iki ibyo ni ibintu ngewe morana nabyo buri munsi ariko kugeza kuri uyu munsi hagize umuntu uguhamagara akavuga ati nyagahene ndashaka gukorana nawe nkagukoresha mu buryo bwuzuye nka bosi wawe ibyo bintu wabyemera njyewe mfite bosi ndavuze ni igisubizo ni oya bosi ni umwe nahinduka ni Killer Man dadi bosi ni umwe kwanza nawe nguha turi kuganira gutya ni njye uza kumusaba imbabazi uza kumuhamagara mubwire ni dadi mbabarire natanze ikiganiro nakubwiye ntabwo twavuganye kuvuga ngo uriya in English we said I'm under his management.
Yeah. Mm, of course. Yeah. Bize ngo rero niba nkoze cyane urya. Nta muminshije. Wanyemerere. Ugurumba nihaye uburenganzira. Ariko nta kibazo. Akibazo kuko ni umuntu wumva, ni umuntu wumvikana. As long as bitica izina, yeah. As long as atari no bigusubiza inyuma, biba nta kibazo wabikora. Okay. Hanyuma noneho rero Nyagahene. Uyu munsi twitega iki kuri Nyagahene twari tuzi, noneho narayinumaze kujyamo n'umurongo uri gukoreraho, urabona sinema yawe mu minsi iri imbere, cyangwa se Nyagahene muri rusange izina ryawe, uri kuri hiye shusho mu minsi iri imbere. Sinema yanjye. Nivuze none ahangaha mwaseka cyangwa se mukagira ngo ndababeshye. Turi muri big mind. Big mind. Uvuga ngo big mind ni ibitekerezo biri imbere. Bireba kure. So njyewe mbafitiye amashusho meza, bafitiye ibiganiro byiza, bafitiye uzi ya style nari mfite njyewe imbere, nayifite njyewe. Na umva si uracyari wese isha njyewe umva we twikanze ikinyagaye wese wikanze. Okay, byanze bikunze noneho tugiye kubona Nyagahene uri ku yindi level, uri gukora ibintu biri ku rundi rwego, biri ku yindi level. Especially warugarutse ku kintu cya video cy'amashusho, waravuze ko ubu ngubu byanze bikuzuye kujya producing cyangwa ugaragara mu bintu bifite amashusho meza, bifite quality nziza bitandukanye n'ibya mbere. Ese noneho urabona ku kintu kijyanye na income n'ikivamo muri filime biri gutanga icyizere ko ejo bishobora kubaka noneho Nyagahene ukomeye. Nyagahene noneho nawe uvuga uti ubu ngubu mfite ikintu kigaragara kwe muri sinema nk'uko tugenda tubona Papa Sava n'abandi, ukurikije n'ibyo uri gukora n'ibyo uri gukuramo n'amafaranga wenda tugaruke nka Kirama ari kuguhemba, byanze bikunze kuko nago mukora nataguhemba. Ya nabiri gutanga icyizere ko ejo na Nyagahene ashobora kuzavamo noneho wa muntu nawe uri strong, ushobora kureba umuntu akavuga ati nanjye narafashijwe, nanjye nshobora gufata umuntu nanjye nkagira ikintu umufasha noneho nkuko nanjye nafashijwe. Yesu. Uravuga kubo hasi cyangwa kubo hejuru? Cyane cyane nko kubo bazaba bari hasi icyo gihe. Nta kibazo. Ya. Urabona nk'ubu ngubu reka mere hejuru njye kujya gusoza hasi. Nk'ubu ngubu nyenzi gutwara imodoka. Hitwara pe nkayivana hano wangiza yiriye. Nkayigarura. Ariko nta permis mfite. Kiramani yamaze kwishyura. Yishyura kuri auto ecole. Ya kwiga uyu imodoka noneho ikibazo kizaba uzambwira ni cyangwa amafaranga njye nzanyana nishyura. Noneho rero abari hasi batinyuke gusa batinyuke bakunde ibyo barimo. Hari umuntu ukubwira ngo njyewe mfite impano yo gukina, ntibigiwe n'iki kutarakina n'umunsi n'umwe. Ehe, nanone. Nanone. Icya mbere ni ugutinyuka ukabikora ku buryo banza ubikore. Abantu babibone. Urabona hari igihe wajya hariya mu muhanda cyangwa hirya no hino ukajya ku kibuga cy'amashuri ukavuga uti reka njye mbere ikunze gukina, wakina ukavuga uti uriya muntu ni umuhanga, umuyobozi akaba ari aho ngaho ishuri cyangwa undi wari wese akavuga ati uriya mwana ni umuhanga, akaba yamurekrita cyangwa se yakora ukundi kuntu yamufasha. Noneho rero batinyuke, batinyuke bakore dore ko entertainment ibingibi iki kiganiro ubwacyo ntabwo ari amafaranga makeya, amafaranga menshi. So iyo utinyutse ugenda gake kugira ngo ugere hejuru, kugere ku yindi level. Yes. Hanyuma noneho iyi sinema nyarwanda muri rusange cya gihe urabizi ko uri mu bantu batangiye bino bintu, niyo mpamvu mba ngira ngo twibande cyangwa tunumvishe abantu ko ari turi kumwe n'umuntu mukuru muri aka gakino, uri mu bantu batangiye bino bintu, wowe nabaye akanyombya n'abandi. Noneho sinema nyarwanda ya cya gihe n'iy'ubu ngubu uri kubona imaze gutera imbere ku ruhe rwego, ese urabona ikimaze guhinduka ni iki? Urabona uri gutanga ikihe cyize noneho ejo hazaza. Nanone duhite tubifatanya n'uko hashobora kuba hari umuntu ufite tara, hari umuntu ufite impano ushaka kujya muri ibi bintu, akaba afite impungenge ko nta ejo hazaza hatarimo. Hari undi muntu ufite amafaranga ushaka gushora muri ibi bintu, nawe avuga ati ibi bintu ni imikino, kuko ni ibintu by'imikino, nta nyakintu kirimo. Niki wamubwira? Urabona
kera tugitangira ngiye kuvuga ibintu bitatu byonyine arabi yitwaga televiziyo Rwanda bazanaga abakrizo tena namuze akazana igikamera kingana gutya aje kumfilima nge nabamukarujangana bakanyumya n'abandi noneho uyu munsi ikamaze mvuga aho ngaho bajya muri montage bitwa ba JDT bakajya muri montage bakagera gutagarura no garurana kurana natwe ubwacu byatugoraga byaragoranaga sana twakoraga riyasu ukwezi kose tugashutinga mugi shootinga filimi imwe itararangira riyasu muri peta mugira ujya none uri bakabijyana hariya mu wabo muri studio bakagenda bakora montage bagakora ibiki n'iki bitandukanye n'uyu munsi urumva uyu munsi wa none abantu umuntu afite ubushobozi abikora iterambere njye mpora mbivuga buri munsi iterambere riza risimbura irindi niba ari VHS cyangwa igikasete kinini haje agakasete gatoya haje CD haje memory card uyu munsi ni telefone uyu munsi umuntu araryama akabyuka agatekereza akarota akumva ko abyuka akora filime nabyo ni amakosa filime byatangiye kera kandi biguma gukomeza nabyo nshimira kera mani njyewe sinzi impamvu ntari kumubona gipfa namuhamagaye kuva kare ntabwo ari kunyita nanone rero tumugarukeho umugabo Kiramani ni umuntu winjiye utamaze igihe kinini muri iyi sinema nyarwanda ariko umaze gukora ibikorwa biri ku rwego rw'abantu benshi batangiye na kera cyangwa mo kimwe runarenze abantu batangiye mbere Kiramani we umugarutseho ubona ari ikintu gihinduye muri sinema nyarwanda Kiramani ikintu yahinduye muri sinema nyarwanda we afite content nzima sibyo yavuze ngo uyu mukinnyi ndamushaka gutya ni gutyo ubwo uriya ndamushaka gutya ni gutyo kandi ku mafaranga ye nta muntu wamuhaye inkunga na urumva noneho sikosa noneho urakakubwira ngo nubishaka ubikore nutabikora ubireke nicyo nkundira Kiramani mu magambo make dusoza noneho ni ubuhe butumwa ugiye kugenda Kiramani by'umwihariko kira njye ndamubwiye nti big up tonton semani ukomerezaho kandi ukomeze ufashe abantu benshi kubera ko abantu benshi nka miliyoni y'abantu bashaka kugira ngo bajye kwa Kiramani Samani bari abana bacu bari abakobwa abahungu abasore basaza bose ubazane kandi ubagirire neza urakoze hanyuma Nyagahene tugushimira kuba abanye natwe hano mu kiganiro cy'umunsi kuri Destination TV ese nanone tugera abantu bawe ubutumwa bwawe dusoza abantu bawe bagenewe ubutumwa dusoza abakunzi bawe abakunda ibyo ukora abakurikira ibyo ukora umunsi ku munsi yesu magambo make dusoza abakunzi banjye imana ibahe umugisha icyo ni cya mbere ikindi mukunde ibihangano nyafurika cyane cyane nyarwanda kuko turi abanyarwanda turi abanyafurika turi ntukabyaramwe mukore subscribe mukore share mukore comment kugira ngo tumenye niba twakojeje hano cyangwa hirya
menye kuntu wabikosora none yes nyagene tugushimiye cyane kuba wenda wemeye kuganira natwe nago babyoroshye umwanya uvuze ko teri zabaye nini ibikorwa byabaye byinshi akazi kabaye kenshi ariko kwa wemeye kadumwanya ngana gutya tugushimiye cyane murakoze cyane njye gakiro sana ashito bakunzi ba Destination TV amwerose mu cyo bigiye bigiye bitandukanye turabashimiye cyane cyane mwe mwakanze subscribe kuri YouTube channel na utarayikana ibyiza ko ikana kugira ngo tujye tubona ibiganiro bigiye bitandukanye ahwere yose muri diaspora zigiye zitandukanye kandi tugomeje kwifuza kugubwa neza kugenda ugira umugisha mu byo gukora bigiye bitandukanye in Destination TV nk'ubusanzwe naho njye wumvaga na Rikeri Wendewe na Dangerous mutoto wa Afrika.